Tosa manota nicyo kiba gikomeye. Turashimira Imana ko tuyabonye ariko twanayakoreye na Felista na Muhazi kuko iyo bitaza kuba uburangare tujuri uburangare bw'abataka bacu twaba twarize imashe dufite ku bitego bibiri. Imashe kuba muri mita ya mbere yarangiye mwabonye ibitego jumwe ko yagiye arata nakabandi w'umusimbi yagiyemo arata nk'ibindi sincèrement parla ntekereza ko abatoza bagifite akazi ko gukora sinitu kuri finition ariko igishimishe nuko nayo mahirwe twatwayakiriye imbere za mutwahageze bigaragaza ko dufite imigiyane nziza kuko kugira ngo ayo mahirwe akerewe biba ari byiza ariko n'ikipe ya Muhazi si ikipe yoroshye ni ikipe iratritike ni ikipe ifungura igakina rwose ntekereza ndayifirista pe uko yakinye umukino mwiza natwe turakina turata amahirwe ariko Imana iduha amanota yacu ariko twanayakoreye bayo buri Imana ifashe bifashije iyo mvugo y'abafeniya ntabwo nyagunda kuyikoresha twakoze amahirwe turayagira ibitego bibiri turabitsinda nta bindi ngo n'ugutekereza bitaha kuri attaque umutoza bamaze kuvuga ko byaba byiza bonye nimero 9 wundi ufasha akabanda ndetse na njume ko arwose rwose araza kumubona naho umuri araza kumubona kuko natwe turabirira dukunda itsinzi turabona ibintu bipfira ntago match ebyiri ushobora kurata ibitego nka biriya mutekereza kuzarangiza season wasufla aba mediateri bakora ariko ugasanga barimo bararuhana abo bahima imipira batayikonkuritiza ndatekereza yuko byanze bikunze tugomba gushaka undi mutipiko center for hari uwo mwatangiye kuganira ntekereza yuko dufite benshi bahari ariko kugeza uno munsi wa none ni abatoza guhitamo kuko kugeza uno munsi ndatekereza ko ari uri buhagere nijoro mu masaha 5 turizera yuko ashobora kutubera igisubizo ariko nanone birabana byiza ko nabangaba nabo ni bakuru barareba nibasubiramo bakareba video bakareba ibintu bakoze sezeroma para nabo ubwo baritekerezaho nse ko atari bashya nka njume ko yari ahari season ishize ariko ugiye kureba njume ko buryo Adema iyi season na season ishize mwamugenderagaho yamugendekeye ntekereza yuko style de jeu shobora kuba yarahindutse mbere twakundaga gukina amabarera twararasaga wenda n'abadefenseri bari bataramumenya kuko imyinshi akayifata akabaryamira wenda ariko ubu ngubu hagati dufitemo abatekinisiye benshi ngira ngo urabona nka Maripango ukabona Akbar ukabona Hakimu Hamisi iyo barimo bakina byanze bikunze baragukinisha iyo udashoboye rero kuba wafata imipira mu maguru ngo uyigumane nibura bigende gutyo hari igihe bigorana bishobora kuba ari stratege kuko urabona ko imikinire y'umutoza kirasa arifuza kubaka aheriyemo hagati rero hari igihe wenda bishobora kuba bitaramugwa neza ariko let's wait and see ni haza undi wenda benshi iraryana buri muntu wese azitekereza kuri Cedric Lisson ni se ni iki mwamuvugaho mukurikije wenda ibyo mu expect nagasoba oya ni umukinyi mwiza yagize uruhare mu gitego twatsinze nuko ngira ngo wenda bwa yarishwa y'umutoza kuba ya urabona ko Akbar yatangiye nk'ukina gatandatu ariko mu byukuri nomero 8 wabonaga ko asigama imyanya myinshi iyo ngombwa ko idirisaza kandi wabonaga ukareba Maripango agiye ku ruhande nabwo hose arahakina biba ngombwa yuko asakirifiye Arisere atari uko yakinye nabi agashyiramo idirisa n'uvari strategy y'abatoza kandi ngira ngo byanareponze kuko mu mita ya mbere hari amagwa 1900 hagati nyuma yo kwatsa igitego cya mbere ariko idirisa agiriyemo byabaye byiza bituma ko ngira ngo wabonye ko Akbar yatsa imipira irenga 10 atanga amapase nete twakwita nka assist yaza kuba yatsinzwe ageze murani so ntekereza ko gukina nka numero nka holding midfielder byari byamugoye kuko wabonaga ko yageragezaga mu bundi agashaka gukina nka box to box bigatuma hari hagati rwamagana ihashyira ampire yayo ariko ngira ngo umutoza yabonye ko ari la plasma tactique atari uko bisere yakinye na commentaire ku munyezamu wawe nareba bien si ubwa mbere mbivuze navuze yuko nta munyezamu mwiza nka Dawuda Dawuda ntabwo ushobora kuba warabaye forome muri Koto Sport de Garoua ugafatira Koto Sport de Garoua ugatoranywa mu makipe y'abato ya Cameroun uri umugaridiye burya hari ahantu umuntu yihisha imbere ushobora gutatona wenda ukagira ariko mwizamu byo uburi we mugabo wa nyuma niwe umeze nk'umugaba mukuru w'ingabo ntabwo ushobora rero kubeshya abantu ni nko kwisha muri mabunyoka Dawuda nabivuze kenshi ko ari umunyezamu mwiza kandi koko arakomeza kubigaragaza navuga ko approach yacu kuri iyi match mbere na mbere twashakaga amanota 3 uko bimeze kose ariko twari dufite approach tuma ko dutangira imipira inyuma tugerageze dukore construction yo mpamvu mwabonye kuno munsi twakinishije mu mirere equipateur umwe gusa twari dufite Maripango na Miss kugira ngo baduhe izo options zo gukinira imbere cyane twakinisha abawinga twari tubabasabye kugira ngo basabiremo hagati kugira ngo tubone ama espace kuri kote ni byo twakoresheje
ya bitego bibiri nuko nuko twabitsinze hanyuma bigera hano tuba obligé yo gukinira ama contre attaque kuko twabonye ko rwamagana nayo yapushingaga cyane kugira ngo igaruke muri resultat twari tuzi ko dufite defense nziza n'inyezamu myiza kandi twashizemo abakinnyi bihuta cyane ari Rivaldo ari na Serge dakeka ko muziri ya contre twari no kubona ibindi bitego byinshi kugira ngo iyi match tutsinde itego byinshi Mahazi yo ni ikipe wa bonye imikinire yayo kuko ari naho yagize ubona ko yigusha mu kazi none ya ni ikipe nziza twarayibonye kuri match ya Kivu ni ikipe nziza ari muri agati ni imbere bafite umutakao ufite amamuva menshi cyane agati bafite abakinnyi beza ni ikipe nziza kandi izatanga akazi kuri ma ikipe menshi muri iyi season kuri ata kuri point ufite ibisubizo ubanje mu ntume ko waje na ubona birimo gufatisha ubu ngubu dufite ikibazo sinabura kubivuga dufite ikibazo ndashaka umu ataka ushobora kugumana imipira nibyo twari twamusabye mbere akine nka pivo kuko dufite aba milieu récupérer milieu offensif beza n'abahunga beza yasaba kugira ngo tumuhe imipira we ayigumane kugira ngo akinishe muri décalage abo bakinnyi kugira ngo bari bo baduhe ibisubizo byinshi ndakeka ko ubu ngubu ntabwo turafunga isoko mu minsi iri imbere dushobora no kongera mo abakiri umwe cyangwa babiri kugira ngo baduhe izindi solution zigana imbere kocha niba nkumva neza ubwo ni nabyo rusabye kabanda kugira ngo byibura kipe mu yes iyo niyo consigne twari yabikoze neza ko mu minota yabikoze neza mu minota mike ariko nyene ifo yuko akonkretiza nayo ma occasion nabyo ariko ndakeka ko nari match ye ya mbere iminsi iri imbere yamwe na makoreksiyo amwe n'imyitozo ndakeka ko nabaze bigeraho hanyuma umutoza tubwire urimo uratoza ikipe ya Gasogi United ufite amasezerano nk'umutoza mukuru umutoza wungirije ko iminsi ishize perezida yari yavuze ko wenda hari n'undi mutoza uzaza w'umudamu witwa Carolina ndakeka ko ibintu biri clear yarababwiye ko ari undi mutoza uri buze ubu ngubu nanjye ndi gukora ubwo naza ubwo ngubu tuzakomeza amasezerano ayo n'umutoza wungirije y'amasezerano birangiye bagiye na ikipe Okay kocha twabonye uvanamo Cedric Rizere Risombo igice cy'ambere cy'ikirangira n'icyo kibazo yagize cyangwa ni Cedric nago yakinye nabi ni yari tactique kuko twabonye ko agati nawe bwi ko approach yacu ari gukinisha mu milieu récupérateur umwe ari wa Akbar ariko Akbar nawe n'umukinyi ubona ko afite tendance yo gukinira imbere nabonye ko muri deuxième partie twari turi menacer mu agati ba obligé yo gukora yo remplacement ni remplacement ni tactique nago bivuga ko yakinye nabi ese kocha uko yarinze uko mwakinye na Lyon Sport nuko mukinye uyu munsi n'icyo cyo kwishimira uyu munsi imbere na mbere ni intsinzi twabonye victoire y'amanota atatu twabonye n'ibitego bibiri ushize twabonye kimwe gusa n'ibyo ngibyo no mu mikinire navuga ko première partie approche yacu yari nziza no kubona ko rwamagana ya twatase cyane muri deuxième partie ni indi approche twari dufite yo gukinira sur le compte